nk'umwanaliste we wazica gute? Dufite dosiye nini izagaruka kuri APR no kuri Reyo, ariko reka duhere kuri APR. Nagerageje kudakoresha ubumenyi bwanjye cyangwa avi yanjye gusa, ngerageza no gushaka abandi bantu bazobereye bijyanye n'umupira ndi bubagire confidential kubera impamvu z'akazi bakora. Nifashije abatoza babiri bo mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda bakinnye n'ikipe ya APR, bamwe mu batoza mfata ko ari mu batoza beza bazuye umupira wa hano. Ngenda nganira nabo mbabwira ngo mumbwire kalite, ubwiza bwa buri mukinnyi, nta nubwo ari APR gusa. Nafashe APR, mfata Rayon Sport, mfata umutoza wa APR, mfata umutoza wa Rayon Sport, ngerageza kugenda buri wese bamumpaho ibyo bamubonamo. So nagiye mfata ibyo bagiye bahuriraho, nano ngerageza kubihuza kugira ngo tugende tubigana nyine ku ntebe y'ubusesenguzi uko turi kumwe hano muri studio. ari munsi cyane ku buryo nta kintu basa n'ukikanga, none aho kugira ngo agire icyo bita confiance umukinnyi aba akeneye. Pierre bavuga ko icyambere impamvu akwiye kujya mu izamu rya APR, umuzamu wari uririmo Pavel yari amaze kugira icyo bita excès de confiance. Hari ukuntu umuntu afatisha akumva umusimbura cyangwa se uwa kabiri kuri we ari munsi ye cyane ku buryo nta kintu abasa n'ukikanga. None aho kugira ngo agire icyo bita confiance umukinnyi aba akeneye, confiance yo ni ingenzi, akagira icyo bita excès de confiance. Ugereranyije mu Kinyarwanda Eberi ni nko kwigira icyizere gikabije gishobora kubyara amakosa ahubwo. Ibyo rero Axel mukagenda mubibona mu build up n'ibindi, tugende twunganira tuganire. Yego. Iki kigaragara cyo nuko kubera ko Paveri yabaye mu izamu igihe mwiza muri APR, ibi igikombe cy'amahoro akagikina, shampiyona akazikina, rimwe na rimwe akanakora amakosa ariko ntave mu izamu. Ibaze kugira ngo ukore amakosa utsindisha ikipe, amakosa y'umuzamu agaragara ariko ntuve mu izamu, babikoretse ko icyo gihe izamu ari iryawe. Ikindi kintu cyatumye agira over confidence nuko haje umuzamu wa Iva Ruhanyanyiko. Bango hari igihe Pierre bagara umuzamu wa kabiri kuri bande touche, hari nubwo bazanaga Iva nayo kubona Iva ari umuzamu wa kabiri kuri Pavel. Iva avuye mu ntare ejo bundi yaravugaga ngo nta wundi musimbura mfite, icyo nakora cyose ndi mu izamu, bigatuma rimwe na rimwe yakora amakosa yatsindisha ikipe. Icyo umutoza yakoze rero Rugaju nuko yamweretse ko hari uri muzamu wa muchallenging kandi yajyamo agafata neza ko Pierre yahaye APR champion 3 badacyanga ku bwati. Iyi message niyo message yageze kuri Darko, aramubwira ati uyu muzamu ni umuzamu watwaye shampiyona hano, yaraninze imikino 49 ikipe idatsindwa, ari umuzamu wa mbere. Baramubwira ati ibi bya build up ushaka gukina byo gusora umupira n'amaguru azi kubikina, yabibayemo. Rero wamuhora ikindi ariko uzamuha umwanya nawe umusuzuma umurebe. Rero yabikoze ashaka kugerageza kureba umubare w'abanyamahanga nyuma yuko yarabonye Kiwanuka, Omedi na Watala. Umva ari yagize umubare w'abanyamahanga benshi biyongereye mu busatirizi. None yisanga agomba kugerageza ibindi bintu. Aravuga ati ariko reka ngerageze umuntu yitwa Suwane mukuremo, ngaruremo wa defenseur bambwa atwaye amashampiyona ari we Yunus, nawe murebe. Nkuremo n'umuzamu Pavel Nzira, shiramo umuzamu w'umunyarwanda Pierre, nawe murebe. Agikozamo Pierre yakoze amasave, areba ukuntu akora umupira vuba adafasha amariske nka biriya bya Pavel atindana umupira kuhereza abakinnyi. Pavel agira ukuntu ajya ashaka gufata amariske agacenga, abona ukuntu umwana yumva, abona ukuntu akora amasave, abona ukuntu ari umuzamu nyine uri moderne. Aravuga ati ari kubanza Pavel naramuhaye icyizere gikabije, uyu mwana ko nta kosa yakoze, reka mwongere indi match. Arayimwongera zimaze kubenye no kuri derby tuvugana ubwe. Noneho Darkonovic yarambwiye ati uyu muzamu azafata derby. Yaravuze ati nta kosa yari yakora, biragoye ko namusohora mu izamu, so probably ashobora kuzafata kuri derby. Ubwo ndumva umwanya twawemeranye, umwanya twawuvaho. Ariko ubwo hari akantu gato nigeze kumva mu minsi ishize, ibyo wavugaga bya excès de confiance, wavugaga by'icyizere, kigira icyizere gihambaye kuri Pavel. Buriya ngo yigeze kujya abwira uriya mwana, abwira Pierre, ambwira ati Pierre we kugira ngo uzagaruke muri iri zamu rya APR, ati
ibintu uba wigira mbona ntazi byo kudashaka wenda no gukora n'imyitozo washyizemo n'imbaraga ati ntago uri Buffon ngo gutyo amwe ati ntago uri Buffon ati ngewe uzankora muri iri zamu ari uko kabisa wakoze bigaragarira buri muntu bamwe hari ababifashe mu buryo buri positif bavuga bati yamugiraga inama wenda nka mukuru we kugira ngo areke kwirara ariko hari n'abandi babifashe mu bundi buryo areke kwiheba arirara sari hanze urumva areke kwiheba hari abandi babifashe ukundi bavuga bati aba bakinnyi wenda b'abanyamahanga bisa nkaho bigaragara ko bari hejuru banafatwa n'ukundi wenda bitandukanye n'ibyo abanyarwanda muri bizo minsi ishize byavuzwe ko hari utuntu ngo tw'udukundi nubwo bamwe mu bayobozi ba APR baje kuvuga yuko ibyo bintu atari byo bavuga ko ibyo byo kuyakana rwose babyihoreye tw'abanyarwanda ngo n'utw'abanyamahanga ibyo byose bagira ngo uwo mwana wa mugani yaje kwicara abitekerezaho wa mugani we bimubera motivation arakora hawe amahirwe abyaza umusaruro ariko no ku rundi ruhande ubwo biro birafasha APR ariko nanone mwibuke ko mu Mavubi dufite ikibazo cy'umuzamu dufite ikibazo cy'umuzamu banabijyanirana rwose izi match ebyiri kugeza ubu mu izamu ry'Amavubi uwari uzamu wa mbere nta gikina no muri 18 ntazamo Fiacre ubwo rero Pierre kwitwara neza muri APR nta mahirwe kuri twebwe nk'abanyarwanda no mu Mavubi ko ashobora kuzadufasha tubijyanyirane urumva igihe wenda Fiacre adahari umutoza ubona ko yifashisha wenda nka Patience cyangwa se Gadi ariko urwego rwa Patience na Gadi yego n'abazamu babanza mu makipe yabo banakina ariko urwego rwabo urukurikije n'urwego rwa Pierre bari hejuru pe igihe Pierre yabafata Pierre yarijyamo no mu Mavubi yazafata yego hanyuma muri defense ni APR kwiriye gukoresha imbande babastata hagati y'aba batatu Suwane Clement ndetse na Shimana Yunus bijyanye na karite zabo ndetse n'imikinire yabo ubundi iyo umuntu ajya gukinisha aba defenseur centrale ureba ikintu cyitwa complementarité ni ibintu byo kutaba ibinyurane niko nabivuga mu kinyarwanda cyiza kuzuzanya kuvuga ngo ndatera wikirize kuvuga ngo ningenda urasigara kuvuga ngo nimba ngomba kuba ari ngewe uri mu madiweri nawe uraburi libero uri kurwana no gusigara kontrola hakaba harimo kuzuzanya ariko mu buryo bw'ibice bibiri hari ukuzuzanya igice cya mbere muri defense centrale gikenerwa nicyo bita kugabana inshingano ariko mu buryo nyine buri wese amaximiza ubushobozi bwe apana kugabana inshingano gusa byo ngo mpagaze hano ariko udashobora gukora icyo nyine uwo mwanya wahagazemo ukora kugabana inshingano ni gutya tumeze mu kiganiro ni gutya tuvuga ngo Ruvuyanga arayobora ikiganiro Rugaju aranaliza Iberi afite zandani zo muri Reyo Rugangora dufite imikino runaka buri muntu akaba afite role ariko iyo role igomba kuza guseriva ku buryo ikiganiro kiza kuzura ntabwo ari ukuvuga ngo turagabana ariko hari uwo tuzi ko adafite ibyo ari buze gukora dore rero ikintu cya mbere Suwane yicisha Clement tubanze tumukuremo Clement mubanze mushyire ku ruhande tuganire Clement na Yunus Clement Yunus Suwane na Suwane bafite ahantu batandukanira buri abantu baravuga ngo hari amakosa Suwane akora ariko abenshi bavuga ko ubwenge bwinshi muri defense ya APR no gutuza mu kudakora amakosa abituruka hanini ntago ari kuri Clement ni kuri Suwane Clement ni umukinnyi mwiza mu gukina ibi bintu by'amadiweri Clement undi niwe complete defender navuga uri mu Rwanda kurusha n'abandi Clement ni mwiza kuri baropie umupira uri ku kirenge donc gutya bapasanya passe ngufi Clement nushaka amarelance no mipira miremire Clement zigutanga imipira kandi akawugeza ku muntu neza ibyo bita accurate passes Clement ni mwiza kuri situation za one on one kumumwataka aragutwaye muri kwiruka ari gushaka kugucenga ngo ajyane baro kwa kuyikura watera takre wayirenza wayimwaka icyo akora cyose ariko baro nyine ntayijyane Clement akaba mwiza